Kamaze kuncanga, akazi karamvunye, ariko Keri. Mama, nta kibazo kirimo, ni ukuri. Kujya ugerageza, ubu urasubiriye kandi ugiye kongera kunywa. Oya, ntawe ngiye kunywa, ni ukuri. Jya ugerageza basi utahe kare, kandi ni ukuri umwe mu rugero. Njyewe nta gacupa kamwe ntaza nkarenze. Reka ubashe no kwizigama, ubu se ubona uzaba umugabo gute? Ndabyumva, ndumva inama mubwiye mama, kandi njyewe Kandi jya ngukurikiza. ugerageza usenge, wiragiza Imana, mwana wawe. Imana buriya niyo itumye turiho. Njye niyo ngiye no kuryama ndasenga, ariko. Kwiragiza Imana nicyo kintu cya mbere. Ibyo tubamo byose tutiragije Imana ntacyo byatumarira. Ariko urebye n'icyaka cyanyishe, si unywa amazi ra? None se unyweye amazi waba iki? Oya. Amazi ni ubuzima. Amazi abyimbishije mama, ni ukuri, ariko nyine ni ukwinywera akabyeri kamwe karangira. Reka maraga ndi n'umwana mwiza we, nubwo ndeba hano sinkunda kujya mu bakobwa, sinjya nkunda kwiba, nta kibazo. Ibyo byose nta na kimwe byakugezaho. Gerageza ukore, wizigame, ubashe no kwibuka ko natwe tugukeneye. Icya mbere ni urukundo. Keri, ubu wamugarura mu kazi koko? Abakiriya baraza bambaza Keri, buri wese Keri, kandi akazi kamaze kunanira, ndebera gutera imizigo kugira gute, ariko urazi. Mwana wa, nta kundi nyine, ngaho genda urebe abo bagenzi bawe, ariko utebuke. Eh mama, ndatebuka. Ujye utaha kare. Eh, sawa. Keri ngiye kumugarura mu kazi vuba, abakiriya babone Keri wabo, kandi nanjye mbone amafaranga, cyane ko nari maze guhomba n'abakiriya benshi. Noneho ngewe ibi ngibi biranshuye. Ngewe nkora ukwezi kwa mbere n'ukundi kwenda kuzuba ataramemba, ko nkorera abakire ibifite ku mufuka no kwikufira byimbye pe, nkanabibona aho batarabica. Reba izuba rirangiye, noneho icyaka mfite ngewe nabyo wapi kabisa. Ngewe nanze kubibabwira, nzi ko bazanyishyura bibwije, none niba barimo kunyishyura ibigenda bibabwira, kuko icyaka cyambambanye pe, cyambambanye. Ndetse ndamugarura.